Kuko ukuntu uri kuvuga wagira ngo waramukunze wallahi. Ariko noneho Abakobwa abakobwa barazi. Nipimiye bari Ese ko mbona wataye umutwe, Vicky? Hari uwo wamboneye? Ndetse kandi Uwo mutwe nataye. Hagati aho ke. Iki? Gusa ke, umva mubwire, ufite umutipe mwe nemvuga mwe. Ibyo wumva byiza. Ufite umusore mwiza pe. Mwiza. Ni bogari navuye yashyinguye bameze neza. Ubwo uraje, ubwo uraje. Ndaje se? Ndaje iki? Ngize nenge. Utambwira yuko wavuye mu byawe ku musheri w'impanga yawe. Ngaho aratubwira umutima wayo bati cyokoze ufite umutipe w'impanga, cyokoze n'iga yanjye kabisa, nta mwana yaba uri umutipe mba nkubwiye ngo urya neza Cyangwa se waramukunze, kuko ukuntu uri kuvuga wagira ngo waramukunze wallahi. Ariko noneho njye abakobwa barazi ubu njyewe urareba Barakunda umuntu. kuko atakaraga tipe kawe nabonye Impanga yawe. yanjye nanjye njyewe ke, my God, ariko uranyitiranya, siko wanyibagiwe se? Aka kanya uriyibagije, wibagiwe njye abatipe banereka mpanga yanjye. Njyewe ndakunda ngenda n'umugero wawe, uzabaze n'undi munsi wose njyewe uzabaze ese ubundi mbona Wowe. Icya mbere ni umutipe si type yanjye, uri icya mbere. Icya kabiri, Mana yanjye we, nta n'aho twahurira, reka reka. Uzabaze mbashira umutima hamwe, kuko hafi rwose umugabo wawe nta kintu ntabwo nagutwara, gusa kuba ari mwiza nta bindi byatanje bye. Reka ndi kumva wasaze. Ndumva ari hatari. Gusa waramukunze uhambwiye. Si wambabariye? Njye nabwiye naho mpuriye nturabitekereza nyine. Ndumva bikaze, gusa urasa nk'umuntu wamukunze. Ntabwo naba narabibonye ngo mbikore. Shaka umutipe mwiza buri wese yakunda, sibyo? Ariko Hagati type yanjye urabizi, njye ntabwo namwemera pe. Yeah. Gusa ni mwiza, nta bindi byatanje no kuza no kunstress. Ahubwo mba nibaza nk'uriya mutipe yamukundiye iki pe, bitewe ukuntu yajabye shagiye, sinzi ibya babona bitewe n'ukuntu nabonye ari smart, sinzi impamvu yamukunze. Ariko ubundi ke mwahuriye hehe nyine? Ntabwo mvuze ngo byose ubimbwire, amastori yawe. Sha nyine nyine twahuriye, nari nagiye guhaha turahura, nawe sinzi ibyo yari yaje kureba, duhuye nyine, ibintu nari mfite byahise bimeneka, aza kumfasha kubitora, niho twamenyanye. Aha. Ndumva ari neza. Namba nyine. Ndumva ari birebire, imibare yanjye yiyobereye, none ndumva bakomeye ku mugabo wawe. Namukomeraho. Nyine gusa baratomboye, baritomboreye, gusa nyine uzamukomereho kuko amaso yamubonye n'abandi barayafite. Ni inama nakugira agashari. Uzamukomeraho. Nta bya danger. Gusa ubundi keza nkubaze, mama yagiye hehe ko uyu munsi mugezemo abantu? Sha, mama yari yagiye mu masengesho, ariko ubanza ari kugaruka. Nibyo, iby'uwo musore wabireke, bireke, byarangiye. Nta gahunda mfitanye n'umutipe wawe, urabizi naho mu biganiro, sibyo? Urabizi abatipe banjye urwego baba bahagaze, si ubizi se? Sorry, gumana n'uriya mama wawe. Ahubwo sha, ndabona umutwe ugiye wa mugana wawe, ndabona ngiye kuwuta neza neza ukawutora ahantu ugiye kwiryama, ndabona ari Ibyo ni ibyawe. Baby, bimeze biteze? Banza. Ah, baby, na ibi bintu ntabwo nyabishobora, ni ukuri kw'Imana. Ndetse ko ariwe nayiguriye. Wallahi ntabwo nyabishobora. Oya, yewe inywa. Harya ngo mubyita ibiki? Iyo ni fanta. Ala. Ko numva bitaryoshye. Ntabwo biryoshye se gute? Ngaho dusangire. Reka rero nkubwire, biriya bintu byawe uba uri kunywa bizakwangiza. Oh no baby, nta kintu naba rwose. Siko biriya bintu byangiza mu bihaha. Oya, humura humura. Nanjye ntabwo mfata Nyine byinshi. sinywa, none se ko ariwe nayiguriye? Hmm? Basi twasangiye. Ndumiwe. Wari umeze neza ariko. Ya, ubu nanjye nyine akazi nari ngatoye, ndavuga ati reka nguremo icyana cyanjye nze narebe ukuntu meze. Wari ugize ute? Akazi nari ngatoboye tu. Wari ugatoboye? Mm. Ayi, Wese umeze ute bebe? Gutobora se ni ibiki? Ya, nyine ni ukugasoza. Ese uvuze kugasoza ntabwo nakumva. Asore, mba ndi kuvuga imvugo z'abanyamuhanda nyine tu. Uvuze ngo nawe uri umunyamuhanda. Wese umeze ute bebe? Meze neza. Nari ngukumbuye cyane. None se ikimeri kiri ko mbona ntari kukibona? Kimeri? Ndavuga meri wawe nyine tu. Mama nawe uhari. Umunsi uri wenyine. Kwitambira kuri. Kandi waje. Oya, urumva mbanje mvuye ku kijobo, ariko wari kumwe no mu gitondo nari kunyuramo nkagufasha koza udusahane, nkagufasha gukubura utuntu twose nagufasha. Kuko nari nzi ko uri mu kazi. Yego, ariko nyine meze neza. Yego. Chérie, nari nagukumbuye cyane. Yego. Ese ko ibintu uba wabikajije bebe? Ntabwo mbikunda njyewe. Jya woroshya umutima rero, sibyo? Noroshye. Imivugire yawe iranyica. Nyine uzajya unyihanganira, urabona nizo mvugo twamenyereye. Ariko biragenda. Hari ukuntu nyine njya numva ngukumbuye cyane, nkavuga ati reka nze nkurebe, ndebe ko uri guhumeka neza, ngere ndebe n'ako gasura kawe keza. Hari undi muntu ukubwiye ko uri mwiza? Yego, uri mwiza cyane. Ni mama wanjye yabimbwiye gusa. By the way, uri mwiza nyine, hari ukuntu nyine. Keza, ndabona abonye umushyitsi. Hi. Ah, meze neza. Sha, nanjye meze neza. Turabibona. Sawa. Okay. Nizere ko babakiriye. Oya, nta kibazo, nakwakiriye. Okay. Sha, nyine ke. Ita ku mushyitsi wawe, nanjye ko ngiye guhindura, sibyo? Turasubira rata, sibyo? Sawa nawe. Okay. Baby, sister wawe murasa cyane, siko umuntu atabasha kuwutandukanya. Ntabwo abantu bajya, keretse nyine bitewe n'ukuntu nyine imyitwarire ye iratandukanye n'iyanjye, naho ubundi turasa, twambaye ibintu bimwe. Gusa cyakoze reka nkubwize ukuri. Ntabwo dutandukanye. Meri wawe ndumva ngiye nzamugurira iryo cupa wallahi. Ntabwo icupa. Yabyara abana beza cyane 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 cyane. Byagendaga ariko. Sha, ubu rero, oh, navuze ngo nze ndebe ukuntu umeze, dore amasaha arageze. Ah, ndakeka aricyo gihe kugira ngo nsubire ku kijobo. Ah, ndebe ko nahiga nyine ibiceri tu. Gusa nyine ujye ukomeza wiyiteho, nyine nkunda kukubona ugaragara neza, si fresh? Yego. Se nawe uranyishimira nk'uko mwishimira? Uranyishimira nk'uko mwishimira? Sure? Yego. Cyane. Wow, ndabikunze cyane. Chérie, nyine ubwo tuzasubira, nzajya nza kukureba, sibyo? Nyine mbere y'uko ugenda, ngewe ndagira ngo uzagabanye iyo mivugire yawe rwose. Na baby, imivugire yanjye ariko nta kintu itwaye kabisa. Ntabwo ari iyo mutipe uri smart, ntabwo. Ariko njye ndi Ntabwo igaragara smart, njye ndi neza. smart, man. Yego, Ntabwo ntabwo mvuze ko mbona utari smart, ariko nyine jya ugabanya ibintu nk'ibyo ngibyo ntajya amenya ngo Ubwo mvuze kugutamo, kugutamo ngo cyangwa kukugwamo. Ngo kukugwiramo, oya, ntabwo ari ngo ni ukukugwamo ukukugwiramo nawe. Noneho. Kukugwiramo nyine mba mvuze kuza nyine kukureba nyine tu. Oya, njyewe ntabwo bishaka. Yego, okay. N'ibyo Baby. bisatsi byawe uzabyogoshe. Bya Bakandi. bisatsi byawe ujye ukaraga bikaza bimeze nk'iby'amahembe y'intuza. Ngaho mva kandi utangiye kunsebya, baby, ibisatsi, man, ibisatsi kweli. Okay, basi nabi nzagerageza. Ubundi reka nkubwize ukuri, ikintu cyose ngiye byansaba kugira ngo nkugumane, wallahi dore ndidekara, ngiye nagikora, ni ukuri kw'Imana, inshallah genda nzabikora tu. Nimba ushaka ngibura n'ikibaba ngiye nanakiguha, wallahi. Nawe unyumvira ikibaba se kandi ibyo ni ibiki? Sorry, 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 sorry kabisa, ariko nyine wumve tu. Ikibaba. Ndaza kubikosora, sibyo se? Sawa. Hari ikibazo se? Ubwo urashaka uzavugane na mama wanjye, ujye umubwira ngo ikibaba. Oya, mère wawe urumva ako tuba tugomba kubaha n'ibimeri nyine tu, ku buryo nta bintu byinshi imbere nyine, uri imbere y'umubyeyi uba ugomba kwitwara neza, ukavuga neza kugira ngo nyine atari kunyuzamo, sibyo se? Ngaho nsezera nyine. Wicaye se, baby?